Harigihe kimwe nibaza imbaraga y'Imana ikiza uko yakomeje kunshaka yamarage nkayininira ibibwirizwa nabwirijwe indirimbo nziza numvise none se ko ndahinduka twese n'iki Imana itakoze Agira ngo nageze iyo njya urugendo ni rurerure usaba gushyiraho umwete ndabona byinshi bihurura bitukura kandi biryoshye mfite inzara nk'iya Esawu waretse umugisha kubw'inda imbere Satani na wakankurura inyuma hari igihe nomu imbere naho hari ijuru ibyo nibitagereranwa ijuru tuzaba witeka tuzahora tunezerewe ntituzibuka isukundi ndagusabye mana nundeke umure w'imbabazi zawe Urukundo rwawe wankunze rukomeze rube kuri njye unyeze umutima werete kandi unkomeze nkundekuye umwanzi Satani ntankunda arahiga ubugingo bwanjye nari mfite kwizera guke nazi yuko ari amanegeka Covide 19 nene dore yarahuye Nasubiye kubyo naretse, ndajya nkanywa n'ibitemewe, ibuka ko nakukoreye, umure muri uyu mwijima. Nasubiye kubyo naretse, ndajya nkanywa n'ibitemewe, ibuka ko nakukoreye.